Iyi ni ibaruwa ifunguye intoki zanjye zanditse ngo ndebe ko yazagera kuri Rushengura Bareyo. Mutege amatwi mbanze mbabwireho. Kuri Rusheshangoga Michel, mbese uraho uracyakomaho? Nta n'umwe muri twe wigeze wishimira igenda ryawe, yewe na babandi washenguye imitima bakwibukana agahinda. Twese iherezo ntaryo twamenye. Njye numvise rero usezerangira ngo urashyenga nka bimwe bya Kwizera Olivier. Kumbe disi wari ukomeje. Amezi 44 arihiritse ntawe wongera kuguca iryera. Mbese uraho urakomeye muri Amerika, Rushengura Bareyo we? Kuva muri ruhago imburagihe kwawe byadushenguye imitima kurusha uko byagendekeye ibirahuri by'inzu ya Bashunga Buba igihe watsindaga cya gitego. Ariko nta cyari buriya, reka nizere ko ibya ruhago ujya unyuzamo ukabikurikirana. Ariko niba utajya unabikurikirana, reka nze nkubwire uko bihagaze, cyane cyane kuri wa mwanya wawe wakinagaho. Ni agahinda gasa. Ubu ufite inama murenga mwahinganye imigende, kuri ubu ngubu umupira cyapfa kuwuhamya. Gusa byaje kurangira kubera imyaka yisanze mu bururu n'umweru. Babakiya bawe baje kumubona ashaje, nyamara kandi baramwifuje abyiruka. Gusa disi na santera zamura kuri ubu zibura abataka bazitereka mu izamu. Ibyo n'Umunyabrazil umutoza wa mbere umuhamya. Uramuzi, ni Robertinho, urya mwatinyaga kuba igihe wari uri inaha. Witwa Serumugo Ali rero we uramuzi cyane, umwiruka muri Sunrise. Ariko yaje muri Kiyovu ashimwa n'umutoza w'Amavubi Carlos, ahita anaca iteka ko ariyo kabiri ya mbere mu Rwanda. Ariko aje muri Murera ahabwa umwanya arabizambye. Ubu ngubu bari ku gatebe k'abasimbura, akina iminota y'inyongera gusa. Ubu se nirwe nkwibutsa uwitwa Eric Radu wajyaga wibwira ko rimwe yazana kwicaza, nawe yagiye nka za hene. Mu gihe Denis Rukundo we tutazi niba akiwuhamya, benshi bamwibutsa ari uko muvuze. Niko Rushengura Bareyo we, mbese ujya wibuka ukuntu twamutekerezaga? Wowe noneho byari ibindi bindi, waranamutinya ngo uzi yuko azagira atya akakwibagiza Abanyarwanda. Ndumva ahari yaranagusanze mu banyamujyi, ubaheruka rero bakiri abanyamujyi. Reka ubu ngubu bararakaye. Hari n'uwitwaga Sadamu Nyandwi, wowe ntuzambaze irengero rye, tumuheruka ari kumwe na Murera mu matsinda, ariko mu cyakare isake yabitse bukeye bwaho yisanze mu majyaruguru, tumuheruka ubwo. Hano witwaga Rugira yabo Hasani yakiniraga Mukura igihe wari uri mu bihe byawe. Uyu ni ukuri kose yaraturumbiye izuba riva. Mbese uretse Fitina nta wundi nkawe twigeze. Icyakora da Rushengura Bareyo we, hari abana bari ko baraza nk'uwitwa ngo Gilbert Byiringiro, ubu niyo nkingi ya mwamba, niwe uri mu mwanya wawe, mu gihe abandi nka Mucyo Didier Junior batanga icyizere cyo kuzatuma Abanyarwanda bakwibagirwa maye. Oya we ya Rushengura Bare, uzagira ugaruke, twese uko turi turagukumbuye. Ngaho reka tuzasubire ubutaha nzakubwira n'ibindi, gusa ubyumve tugukumbuye bitavugwa.